Mubaze. Ufite ikihe Ni kibazo, iyawe man? se? Ni iyawe. Ni yes. Mutuze, man. Ni iyawe. Umva, mureke. Wowe uri kuza uvuye, eh? Wowe ntumfate wowe. Wowe urambaza iki, man? Uzi ko, man, biri kuri kamera? Ase bitewe. Wowe uri kwitambika iki? Nese ubundi uramubaza iki? Mwaretse. Ubundi wowe wafashe moto ukagenda. Ushaka iki hano, bro? Wakuriye moto ukagenda. Uturutse, bro? Wowe uturutse. Wase ubundi wowe bite? Urira moto ugende nawe, ndakwirukanye. Nave kuri ya moto. Ndakwirukanye. Ase ubundi wowe bite? Urira moto Aguha ugende. akazi se? Moto zaho yavuye. Wakuriye moto wowe ukagenda. Mawuje akamamagara ambwira ngo amagaze. Bite byawe? Ndakubaza Bite iki? byawe? We, ndakubaza iki? Se Ndakubaza iki? wakuriye moto ukagenda Wowe wowe. ushaka iki? Wowe Ase bite? Ase bite? none uri kuza Fata moto. gufata abantu. Ako se bite byawe? Bite byawe? Igenzane, banyarwanda. Se wafashe moto wowe ukagenda. Ako Nawe se muri mu biki? nakwirukanye, ikindi ushaka. Way back when I couldn't afford that. Got lit, now they all wanna call back. Jejejeje, ladies and gentlemen, ni wa mukobwa wanyu So uno munsi tugiye kumenya ese abamotari batekereza iki ku rukundo. Motabite, meze bite? Meze bite? Ni fresh kabisa. Uraryoshye. Byahise. Nese motari, akabazo nshaka kukwibariza. Uri ready? Are you ready? Eh, njye. So moto, nshaka kumenya utekereza iki ku rukundo. Ese ufite chéri? Eh, njye mfite chéri wa danger, wa danger ariko. Oh my God! Umwana cyana cy'inzobe, njye mfite chéri wa danger. Karabaye. Eh, njye mfite umukunzi wallahi. N'ubu ngubu None se tuvugana. Agiye kunsanga hano, niwe ndindiriye. Agiye kuza hano? Eh, Uzi ko ukorera imbere? Cyane. Barakuzi. Ubu rwose mfite icyana Ntabwo ubaho. cyanjye nshenshi kota cy'inzobe. Noneho kimfana kubi, kirankunda. Ino moto nicyo cyayingura. Ututi. Ino moto iyi nicyo cyayingura. N'ejo bundi kasike yaramenetse, mpita ngikubira. Mpita kinzungarare, mpita nyine ngura kasike. Ntabwo ubaho do. N'ubu iki nicyo kinda. Wagiye uhamagaye se shaka ubona kiri gutinda, tukamenya uwagwana. Kiri kuza se nywemo phone? Oya, ntabwo nabamamariza. Yego. Eh, phone yanjye ntabwo nayamamariza. Okay, ntari so birafata nk'iminota ingahe kugira ngo agere hano? Dore nguyu yahageze, bébé wanjye. Ngo wamubonye ariko ataragira ikintu avuga, urabona hari ahantu muhuriye. X, banza wereke abantu. 36, bébé. Chéri, ko mbona utari muri mood, bimeze gute? Uje kundeba? Yari ari kutubwira ngo uri chéri wiwe, Eh. ngo niwe wamuguriye moto. Ngo ese, garuka hano gatoya, chéri, reka tukubaze akabazo, reka tukubaze akabazo gatoya, chéri, ntabwo bitinda, ni iminota 2. Uramvuze iki? Nshaka kumenya. Nta nubwo ushobora kuganira n'abantu. Yego, uno mujama yari kumbwira. Ikibazo? Kihe? Wahamagaye abanyamakuru kuri iyo mpamvu? Uyu se ni umunyamakuru? Njye Ni ntabwo iki? uhamagaye. None ari kumbaza iki? Oya, njye ntabwo yampamagaye. Namuhamagaye. Ndimo ndagenda menya neza ko mu Rwanda hari Ndamusubiza urukundo. kubera discipline, nimba nigira nk'iyo mu ndege ndamusubiza. Nyine nshaka kumenya ko mu Rwanda tugifite urukundo ruri natural. Eh, mu rwacu nyine. Nk'urwo yambwiye kabisa, ndumva biri excited Njye cyane. nawe. Nawe. Eh, waranyanze se? Ntiwabimbwira. Ese musore, wanyweye ibiki ubundi? Mbese ko yari ari kutubwira ngo uri chéri wiwe, yari kutubwira ko wamuguriye moto, Eh, iyi ngiyi mukundana rwose. byatari. Spiro, garuka twiyunge. Singiye iyi moto ngo rego uyu nguyu ni Aka umukunzi. kabi gasekwa nk'akeza koko. Wagize ute? Ntabwo ari njye wagize, wowe wanguriye moto. Uyu nguyu Umusore niwe dukundana. w'umumirabusa nkawe urabona yakundana nanjye? Kuzi ko mwashiritse ubwoba we. Nyuma y'iminsi ngaho utamverisa, utangiye kugenda uvuga ngo njye nawe turakundana. Ese Noneho moto nkubwize ukuri. uyima, warambwiye ngo nzajya mverisa. Aka gasore ureba hano, aka iyi nyirabuja. Uretse kure ibyo bintu. Ahubwo bitarenze iminsi 2 ube wamverishije kandi Kuri mvira no kuri kumurikiza moto. ikimikoro we bite? Bimeze Waburetse bite? ariko waburetse. Nyine reka Waburetse. reka reka. Genda, abantu Ndavuze bikorera. Oya, ntabwo nyine, reka Waburetse, tumenye. yagenda. Mvira kuri moto. Bya nyabyo se? Mvira kuri moto, ni iyawe. Oya, nese ubaye iki? Ni iyawe. Wapi. Vaho, mfite uburenganzira bwo guhindura undi. Kuko ndaguhemba, uramveresa, ntuheruka no kumveresa. Genda ariko, ubundi wowe genda. Njye se bro? Aho wavuye. Musore, bite? Warambwiye ko ukeneye akazi. Wankweho ibyo bintu Ariko urambaza neza ushaka. Ariko se watuje? Ntuzi iki? Ibi bintu biri kuri kamera, bro. Ugeze hano ni Tuza. ushaka akazi. Kamera su. Tuza. Iminota 2 kandi ntirenge. Okay, nareka itinze gatinze goye. Sawa, tegura ndahandi twahure cyagihe. Ese ubu koko chéri, ubu koko moto urayinyana? Chéri wandi, ariko ngende chéri wawe. Okay, naribi, reka mbe Ariko nta nubwo umumotari. unireba ukuntu umeze, uramira umwuka. Urarya ubusa ukarenzaho amazi, ngo ndi chéri wawe. Ibintu buri kuza ariko ukorera abantu, ubundi wowe ushaka. Mvira kuri moto. Wabureze. Genda, mvira kuri moto. Mwiriwe. Ibyo birirwa ariko wowe. Ase bite? Wowe bite? Man, biri kuri kamera ibi bintu ariko. Cyane ndavuze, ahubwo reka Wowe, ndahamagara wowe. polisi. Ndakubwiye ngo Abanyarwanda mudufashe. Uriya muntu nguhaye Subira inyuma. iminsi 2 Subira yonyine. Uriya muntu azakwiba, reba igisambo uzanye. Ndakubwiye ngo uhaye Reba iminsi 2 igikara yonyine, n'ikindi gihe tugende. Ubundi Ako mbese se bite? baburetse ngo Moto ni yawe. Baburetse nguremo utuntu Hajya twajya ubundi wowe Se bite? Se uri kwambara kasike, uri kwambara kasike, uriya kasike uza ahantu. Ako turamubaza. Mufite ikihe Ni kibazo, iyawe man? se? Ni iyawe? Ni yes. Mutuze, man. Ni iyawe? Umva mureke. Uri kuza uvuye, eh, wowe ntumfate wowe. Se muri mu kibazo ko biri Nawe urambaza ikimana. Uziko man, biri kuri kamera. Ase bite? Wowe uri kwitambika iki? Nese ubundi uramubaza iki? Mwaretse. Ubundi wowe wafashe moto ukagenda. Ushaka iki hano, bro? Wakuriye moto ukagenda. Uturutse, bro? Wowe uturutse. Wase ubundi wowe bite? Urira ngo tugende nawe, ndakwirukanye. Nave kuri iriya moto. Ndakwirukanye. Ase ubundi wowe bite? Urira moto Aguha ugenda. akazi se? Moto zaho yavuye. Wakuriye moto wowe ukagenda. Mawe akamamagara ambwira ngo ngaze amakazi. Bite byawe? Ndakubaza Bite iki? byawe? We, ndakubaza iki? Se ariko se. Wakuriye moto ukagenda Wowe wowe. ushaka iki wowe? Ase bite? Ase bite? Fata moto. Ako se bite byawe? Bite byawe? Bigenzane, banyarwanda. Se wafashe moto wowe ukagenda. Ako Nawe se muri mu nakwirukanye, ikindi Ako ushaka ko ni muri abantu.